Nyirangendahayo anonse utuye mu kagari ka Rubirizi umurenge wa Kanombe avuga ko ngo yaje kurwaza umwana ngo uyu mwana akamujyana kuri bino bitaro bya Kanombe cyangwa mugeza ngo bakamuvura ngo ari kubamara kumutera serumo ngo uyu mwana gahita yitaba Imana ngo bityo bagahita bamujyana muri moruge ariko uyu mubyeyi yaje kuvuga ko ngo yaje gutungurwa n'uburyo ki ngo uyu mwana mu gihe cyo kumushingura ngo yaje kongera agahita zuka ni ukuvuga ngo ejo mu gitondo nabaye ndi gutegura abana ngo bajye ku ishuri mu gihe ndi gutera agapasi nabo bari kunywa igikoma umwana afatwa no gukanuka mu mazuru ava imyuna mbona ntibyoroshye ndamufata ndavuga ngo wenda ariko ashyira amazi mu mutwe biri burangire nyashyizemo biranga byanga gupfama ndamufata ndamuterura niyambaza abaturanyi tumugeza kwa muganga tumugejejeyo bakimara kumutera serumo itararangira umwana bayitabye Imana bamujyana muri moruge bagejeje muri moruge nanjye ntangira gutabaza inshuti n'abavandimwe mbwira buri wese ndatabaza abantu batangira gutabara kubera ko twari tumaze kugira ibyago ubwo umuntu wa mbere waje yaratubwiye ati rero uyu mwana ntabwo yapfuye kubera rero njye nsenga nizera ibintu by'Imana ndavuga nti kuba atapfuye ntabwo byumvikana umwana yapfuye yageze no muri moruge yakonje umwana yapfuye arambwira ati oya ntabwo umwana yapfuye twariherereye rero njye n'uwo mumama arambwira ati tugende ku musozi duhamagara Imana mu gihe abantu bari kuza gutabara duhamagara Imana twibaze uburyo uyu mwana apfuyemo twaragiye rero tujya ku musozi wa Rubirizi Kabeza turicara ku musozi duhamagara Imana turasenga Imana iratubwira ati umwana ni muzima nkava ndira mvuga nti ntabwo umwana ari muzima ubwo nibwo twageze kwa muganga dusanga polisi yahageze dusanga abasirikare bahageze barangije habonekamo umuntu wo mu muryango iwabo w'umugabo arivuga avuga uko byagenze avuga ukuntu baroze umwana ari ibintu by'ibirozi baroze umwana bazanye umuvuzi rero wa Gihanga cyangwa se wa gakondo hari ibyo yakoreye kuri uwo mwana ahita azuka muri uko kuzuka nacyuye umwana muzima nza mperekezwa n'abantu b'inzego zitandukanye abantu benshi ntibabyumva tugeze aha mu rugo abantu bagumye kuba benshi bari kubita baza kureba ko umwana akiri muzima basanze umwana akiri muzima kandi n'ubu ni muzima nuko rero nashimye Imana ko Imana yanzuriye umwana n'ibyishimo bikomeye kuri njyewe Imana ishimwe hanyuma bari baramuroze gute yenda ku makuru abaje kuvuga nta makuru yenda umuvuzi wa Gihanga yaguhaye yisumbuyeho amakuru yatanze yabwiye abantu aho ngaho yavugaga yuko ari njye byashakaga ibyo bari batumye n'ibintu by'ibyoherano bivuze ko ari njye byashakaga bimbuze bifata umwana bifasha umwana biba ngombwa ko umwana ari we bijyana ariko yatubwiye ko ari imbaraga zituruka ku myuka mibi ibintu bari bohereje kuri ubu ngubu rero umwana ariho se ntabwo bamufite nk'ababyeyi cyangwa bana bagenzi be umwana ubwoba ntibwabura ubwoba ndabufite n'ubu ntabwo ndemera ko umwana ariho ntabwo ndi kubishyikira ndi kumva ko umwana atarazuka mfite impungenge n'ubwoba bwinshi kuko ndi no kumureba nkavuga ngo ntabwo ari we nkikanga wenda ari undi muntu kuko ntabwo ndemera ko ari umwana wazutse ntekereje uko namurebaga nk'umubyeyi we rero mfite impungenge ndimo nibaza ntese niwe cyangwa siwe nanjye ubwoba ndabufite ariko nizeye ko Imana ishobora byose mwarimu wateguye kujya kumushyingura ryari gahunda yari ipanze ite ubwo ni ukuvuga ngo bari batangiye gupanga ko ari saa munani bari batangiye gupanga iki ni ukuvuga ngo bari batangiye gutegura bavuga ngo turashyingura uyu munsi kuko byabaye ejo bavugaga ko turi gushyingura uyu munsi ariko mu gushyingura uyu munsi ntabwo byagenze neza byagenze gute ni ukuvuga ngo umwana habayeho kuzuka ibyo gushyingura tuba turabihagaritse abantu bavuga gute rero babyakiriye bate abantu babyakiriye nk'igitangaza gikomeye
byabatunguye. Buri wese uri kuhagera ntabwo ari kubifata nkaho ari ibintu byoroshye, buri wese ari kumbaza ati se urumva umeze ute, urumva ibi bintu bimeze gute muri wowe. Buri wese mbese ari kubona ari igitangaza Imana yakoze, kubyakira nabo byabananiye. Buri wese ari kumbwira ati banza utuzemo, tuzaza kukubaza amakuru yuko bimeze. Hanyuma nyakwigendera na wari ugiye kuba nyakwigendera, mwe wari wamaze no kubyakira, yari afite imyaka ingahe? Ni ukuvuga ngo ni umwana w'umukobwa, yari afite imyaka 3. Ubungubu niyo afite. Ubu niyo yari ageze. Yarageze. Hanyuma ni iki wavuga rero muri rusange? Icyo nabwira abantu muri rusange, nshingiye ku gitangaza nabonye Imana yankoreye, navuze ngo iyi Imana nishimwe. Nishimwe kuko yangiriye neza, inzurira umwana nubwo byari bikomeye ariko yahabaye. Urumva icyo navuga ari ukuyishima. Kugeza ubwo buzima bw'umwana urabona akimeze nk'uko yari asanzwe ameze mu buzima busanzwe, cyangwa urabona hari ikintu cyahinduka? Nta kintu kigeze gihinduka ku mwana, umwana ni muzima. Nta kibazo, umwana ari gukina, umwana ari kuvuga, nta kintu kigeze gihinduka. Gusa ikintu magingo yacyaba nk'igihinduka kuri we, ari kuvugirana agasohora n'ibimwira byinshi, ariko ubona nta kindi kintu cyahindutse. Ubwenge buri gukora neza, ari kurya, ari kunywa, ari gukina n'abandi, nta kintu kigeze gihinduka ku buzima. Hanyuma se abaturanyi bawe bo babyakiriye bate? Ntibavuze nti ruriya rugo rurimo amadayimoni? Ntibavuga ati uriya ni umwana, ni umuzimu? Bari kuvuga gute? Abaturanyi banyiranze cyane, bavuze ngo sinsanzwe. Bari gutinya kuhagera bamwe. Bari gutinya no gukora ku mwana, bakavuga ati se bibaho? Bamwe abamubonye ari kwa muganga bo n'ababonye bazana ibimenyetso by'uko umwana yapfuye, abafotoye kuri WhatsApp, abafashe amafoto atandukanye, bamwe bari kuvuga ati uru rugo ntirusanzwe. Benshi bari kuvuga ati turizera Imana y'uriya mubyeyi yizeye, abandi ati ntabwo turabyumva uriya mwana ntariho, mbese bari mu rujijo. Hari abampaye iminsi rero barambwira ati tuzakira kuriya mwana ariho, nibura hashize nk'icyumweru. Ubwo rero urumva ko abantu benshi bari mu rujijo, twese turi mu rujijo, ariko tuzi ko Imana ishoboye ibintu byinshi. Nta bantu bo mu ntara se bari wahamagaye byibura bavuga ngo baraza gutabara nabo? Hari abantu b'icyangugu, hari n'abantu b'ikibungo, hari n'abantu b'i Rwamagana. Hari habashije kugera b'i Rwamagana, ariko ab'ikibungo n'ab'icyangugu bari mu nzira baza, nabo baze kureba koko ko ari ukuri. Bari baje se? Ntabwo bari baza kubera ko baturuka kure, bari kuza. Uyu munsi kutuvugana niwo wari umunsi wo gushyingura, nibwo bari kuza. Baracyari mu nzira baza, ntibaragera hano, kuko abenshi nababwiye ko umwana yazutse ntibabyumva. Baravuga ati turaje twirebere, turebe Imana ikora ibintu bimeze gutyo, turebe umuntu ukora ibintu bimeze uko nguko. Hanyuma se yenda dusoza, abandi bana bawe bo usanzwe ufite bo nta kibazo bari bafite, si nabo bari bamaze kwiyakira? Ese hari nk'ibimenyetso yenda byo kwanduza imyenda no gukora ikigeri yarakoze mbere y'uko yenda agira yita Imana ahantu yaviriye imyuna? Ni ukuvuga ngo twebwe tukimara kubona afashwe gutyo, yerekanye ibimenyetso byinshi. Yagerageje kwituma amabyi menshi menshi menshi, yanduza imyenda myinshi ishoboka muri uko gukanuka no kunnya byawe biri kumwe, ariko nta wundi mwana byagizeho ingaruka, nta n'undi mwana byahungabanije. Ni ukuvuga ngo twabyakira uko nguko, gusa twabonye umwanda ari gusohora uva ahantu hose. Turavuga ati ibintu ntibisanzwe ku muntu muzima, kuko twaribaga mu nda tukabona ibintu ari kugarura, nta gihe yigeze abirya, nta n'ibyari biri mu nda, nta n'umutwe yatakaga, nta n'ibicurane, mbese n'ibintu byatuyobeye. Ubu rero urashimira Imana? Mba ndashimira Imana cyane, yangiriye neza, Imana yankirije umwana, n'ubu yumve ko ndi kuyishima, mbese nanjye byantunguye. Ndi kwibaza ikintu
naho iyi imana nakibuze ndi mu mashimo nshimo imana ko yahabaye ntabwo ubu ufite se gukwenda yasongera akagira iki kibazo nundi yageze ubwoba ntibwabura ntabwo bwabura kuko nanjye nta kwiyakira biri kungora ndi gushima imana ariko ntiyakira mvuga ntese umuntu wa narebye nari nifitiye mu ntoki ndeba n'amaso akaba ari gukina akaba ahumeka impungenge sinazibura ariko hamwe n'ibyo nizeye ko imana iri gukora ibintu bikomeye murakoze cyane uyu mubyeyi kandi ngo mu gihe yamenyeshwaga n'ibi bitaro ngo ko uyu mwana ngo yitabye imana ngo yahamagaye abavandimwe abaturanyi ndetse n'inshuti ngo baze kuba bashyingura uyu mwana ngo gusa uyu mwana ngo azuka bamwe batari bahagera ubwo BTN TV yari ikiri hano ngo bamwe bo bari bakirimo baza ngo baje kureba koko uyu mwana yaba yazutse ariko akanavuga ko ngo bamwe baza kubyemera ko yazutse ngo ariko ngo hashize icyumweru uyu musaza ngo usanzwe usengana n'uyu mubyeyi ndetse banaturanye urugo ku rundi nawe avuga uburyo kingo yaje kumenyamo iby'aya makuru ndetse n'uburyo kingo yabyakiriye natwe umudamu nyine yaraduhamagaye atubwira ati mu ntabare umwana yapfuye naye umuntu rero dusanzwe tuziranye baje twirukanka duhuruye kuza naje usanga n'abantu hano bahageze benshi tukihagera rero ubwo dusanga umwana amaze guhembuka nuko dushima imana yego nange nashimye imana cyane kandi mufasha no gushima imana kuko numvise binejeje ko twase twaje duhuruye ari agahinda ari amarira duhamagara n'imiryango hirya no hino ahiri uyu mwana w'umukobwa ufite imyaka y'amavuko igera muri itatu arimo akina n'abandi bana muri uru rugo ubona ko nta kibazo afite gusa mama we aza kuvuga ko yagaragazaga umwanda udasanzwe ndetse ukabona ko ngo asa nk'uwataye ubwenge ukabona ko hari n'ibyahindutse bijyanye no mu mubiri we ariko ubusanzwe akavuga ko ngo imana ngo yaba yakoze ibikomeye ngo cyane ko uyu mubyeyi asanzwe anasenga Njendi Shahami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.